Fresh, gake gake uvuye mu kazi tu. Ewa, ni ukugerageza, ubuzima bwaranze mbese man. Uri n'umusiribateri rwanda. Ewa, kugira ngo ujye mu musiribateri gusa. Wowe uri umusiribateri mbese man. Byari akabazo njya mpora nibaza ku bantu b'abaniga benshi bakunda kugatera w'urukundo, ari ugushaka umugore wakunze nyine mwakundanye, umukobwa mwakundanye, no gushaka umukobwa ufite amafaranga, niyo yaba atari mwiza cyangwa utarakundanye, washaka umeze Ariko ifaranga rigaragara. Ifaranga rifatika tu. Ewa, njye nazana umugore ufite ifaranga. Wazana ufite ifaranga? Rwose njye namuzana. Ese umuzanye ufite ifaranga, mukamarana igihe gitoya mugahita mutandukana kubera ko mudakundana, byagenda gute? Dutandukanye kubera ko tudakundana, urumva byibura nagerageza gusa nawe dukundana, ariko nabanje kureba ufite ifaranga akansigira kuri makeya. Oya, hitamo umwe. Hitamo. Nyine wowe umbwira ati njyewe ari umugore nkunda n'uwo ntakunda ariko afite amafaranga, uvuga ati njyewe nazana. Ewa, uko byagenda kose, wafashe ifaranga warifashe, nazana ufite ifaranga. Komera cyane. Bikiwerewe. Nakwereka ibyo tubyirengagiza. Twe akazi turimo gutanga hano ni ukuba warize kuva ku rwego rwo hasi ukagera ku rwego rwa porofesori. Ku rwego rwa porofesori nta kibazo rwose, iyo mpamyabumenyi ngenda yifite rwose, ntanayizanye hano. Yesu. Uzanye agapapuro wawe na mudugudu, mudugudu atanga impamyabumenyi. Kodisha, nabibonye ko guhera kare kutari sérieux mu mutwe. Tumuka umvira aha ngaha. Ngo ntumuke. Ndabona akadage yagigiye, reka nkwereke. Salamu mushumba, nigga yanjye, za nka muzite ku gasozi. Aka kanya muhite munsanga kuri bya biro nari nagiye kwa kakasi, ndareba akabosi nsanzeyo kari gushaka kunsereza, muze tukarobore. Sawa, tebuka. None ibi bishumba ndabikizwa n'ikira kamamagare polisi. Oh baby, zo nazo kuba uri kugenda ariko utari kuvuga, bimeze bite? Ibyo bitewe ntabwo biri muri gahunda yanjye. Wikirwa unabivuga rwose, nabibonaga ukuntu wagenda gukataza utambika ubwo buguru nk'amaguru ya sarwaye, nabibonaga ko utari bugarukire hano hafi. Uvuze ngo nta n'isoni. Oh, nari nshatse kuvuga ngo amaguru meza atemba itoto y'umwari mwiza ubereye u Rwanda. Ahe. Banduga kitatira cya mafene, navi kampembe nikoreye ifuso, nagera ikibungo nkasanga nibyo nari ngiye kwenda babitwaye. Uyu mukobwa nimba ari iki kibanza aricyo cyorezo bavuze, ndagahamba byeri mu nda yanjye nkasohoro umuzima akazengereza abo turi kumwe, ndavuga umwuka wa byeri naba nanyweye. Nawe igihe tumaranye ntabwo nzi man, ntabwo nzi. Umenya sinkumenye. Mubwire kuri CV zanjye ho gake wenda ubumve. Ejo bundi Messi yara telefone anegera private jet ngo njye kurinda urupangu rwe, mbibonsa byenda ryanga. Noneho ikindi kiri kuke, ejo bundi nahuye n'abasirikare batandatu bigenda badedembye mu muhanda, ndabakubise ndabatumura. Noneho ikindi cyakurikiye, ejo bundi subise ko mushiki wanjye mba ndi mubisi, tujye mu ishyamba rya Nyungwe, udusore tuza gutereta mushiki wanjye, urabizi ko njya ntubangamira fo. Noneho kandi nta kintu tuba turi bumukore, hibaze noneho ikintu cyari bumwice. Twagiye mu ishyamba rya Nyungwe, noneho intare shumi yanjye ishaka kwiyongoza ngo ishaka kurya mushiki wanjye. Si ibintu nayikoreye, naragenda ndayirobora, ewa ndayifata murado. Hello, wewe wafashe umwanya wawe ukareba ino video, ndagushimiye. Ikintu cya mbere, banza ukore subscribe kuri channel yacu Inyungu TV, ukande muri ako kabara kandikishije umutuku, ubundi ukande no kukazogera, bityo uraba uduteye inkunga ikomeye cyane. Inkunga yawe ya mbere ni ukuduha subscribe, ubundi tukimanukira ukajya ubona video tuzajya twauploadinga buri munsi. Thanks.